manuka muri Serena Hotel teni nyeri shanu yara mukare ka Rubavu abantu bavuga bati ikipe koko ziratandukanye ikipe etenseri itarajya muri lokale anavuga tetenseri izarusyaho abafana ba pere bafite murarumva bari baje nabo ari benshi bavuye Kigali bati ni Real Madrid ntiri ku rwego rwaba abantu babanza gutinda kuva mu kibuga biragorana kuva mu kibuga kugira ngo oya kugira ngo apere ikore imyitozo batinda kuva mu kibuga ariko bagezeho barasohoka umukino rero kuwa gatandatu wazengurukaga ho bose tugenda tunga score raga umvaga imvuga bavuga bati ejo ni bitanu ni bitandatu etenseri ntayiriho mu kibuga twabonye bitandukanye no hanze y'ikibuga etenseri sinzi uwayiganirije nicyo yayibwiye cyangwa nicyo bakoze ariko ku munsi wejo bavandimwe iminota 45 ibanze 45 ibanze kuba etenseri itabonyemo igitego n'amahirwe make yaguye ikipe ya peri bigaragara uyu musore wasubiyeyo w'umunyegana Suleiman Moro sinenze kavuye muri police yasubiye hano ngo iyo nimero 15 subiza gati foto y'iri etenseri nka peri baba yizi uyu musore Suleiman Moro yateye umupira w'umutwa ruvuye kuri corner ufata umutambiko w'izamu ubona ko umuzamu yamaze gutsindwa byarangiye n'aba defenseur iyi tenseri castar ifite abahungu batatu bane bagufi bakurikiranye nimero 8 w'umukongo manukira mu kibuga hagatara hasanzwe nimero 10 ciza Hussein nimero 7 isunzo bamukuza umupira na nimero 5 Sajjat Niyonkuru abakinywa ikipe ya pere bari bababuriye solution mu gice cy'ambere cy'umukino n'abahungu bose bareshya bagufi bihuta ikipe ya pere yakuraga makosa menshi mu kibuga hagati unabona ko n'umupira bari kubona utari kwihuta kugenda imbere za mu ikipe ya Tenser nibyo kuri contre attaque ukabona ko ari occasion zibonetse Victor Mbaoma sangu itakarije icyizere nazi kuntu rwose bimeze sangu itakarije icyizere ikipe ya Etincere irakina peri ni ikipe nkuru koko ukabona icishijemo barakinye cyo cyambere kirangiye sakura remplacement ebyiri zihuta ahita akuramo Ramadan akuramo uyu musore Tadio Luanga yinjizamo Lamine Ba na Baka kugira ngo arebe ko yakongera imbaraga mu busatirizi ijinyokese kibakuru uyu musore w'umunya w'umunyagana Rampte wagiyemo ubona ko none wa peri tangiye gukina umupira utangiye kugenda unagira imbere y'izamu urebye kuno addicta n'umupira muri mediane yango n'umukinyi abonye chance yo gukina kenshi gashoboka ari ikintu cyahinduka sina buri gera remplacement yeyo yegeye imbere ariko dicta lo tempo ya match ubona ko ari umukinyi yafashe cyane mu mwenda classique wa Etincelles mu bakinyi aya mwenda wabo ni umutuku n'umweru uyu no mukino wa away uyu muhondo bambara ubwo uhita wibaza ngo uvaye oya ini away ni away jersey ariko sinzi impamvu bayambaye ku mukino wa hanga mu rugo jado umwenda traditionnel Etincelles n'umutuku n'umweru umutuku n'umweru Etincelles n'abafana bayo bari bahari nabwo abantu bari benshi cyane cyane nk'urugero ngwenda ngo urw'umukino wa Rayon Sport na Rutsiro ariko bari bahari nabo kuri stade kandi abafana bayo barimo ikipe ya APR uyu Lamine Badji nako uyu musore Rampte agiye mu APR yahindutse peri rakina dore none kuri kakagungu sinagira imbere y'izamu ariko ku munota nk'uwa 40 ingahe Lamine Badji zikibaza avamo agize imvune ishobora kubita noroshye kuko yatikiye wenyine afite umupira nkaha ngaha Ramadan ari gusaba atsinda gahana ahiye cyake kuri synthetique na urabyumvanye nanone nyuma aza gukora remplacement yo gukuramo Dauda yongeramo Chidiebele ahita saba ruboneka kwigira inyuma na Lamine Badji yigira inyuma ikipe ya peri mu minota 35-80 we na Rampte kwigira inyuma pressing ya lifters isubira hasi bigaragara APR uhitubona nanone kugira imbere izamu birayigoye akisi imwe yabaye muri deze mu mita naho Rampte yahereje umupira Baka bakashyira umupira mu rushundura ariko umusifuzi wo ku ruhande yerekana ko abayo kurarira APR mukina abantu batabonaga itakaza amanota abiri ku munsi wa mbere wa shampiyona ku ikipe ya Etincelles mu maso y'abakunzi ikipe ya APR FC bafashe ngo gutsindwa ubonaga ko mu maso bo bavuga bati twebwe ahanga turatsinzwe ntabwo ikipe ya APR ariyo kuza kunganya na Etincelles ubusa ku busa nta kibazo ikipe yacu ifite imeze neza ku bantu tumaze iminsi twumva bari mu bibazo bakoze imyitozo ibiri yonyine
muri championnat hose ku isi ruka City nganije na Ipswich burya City bayakoze yabagize isheke sibyo se City nganije na Southampton bigenda bituyora nka isheke Real Madrid nganije na Leganés iyo ari nka isheke wera ko twatumva ko ikinyuranyo kiragati ya makipe abiri ari kinini ni kinini cyane kuko imwe ibirwana na relegation indi rwana na gikombe so rero aho ngaho automatically witumva ko ni isheke icyo bisaba ni iki rero ahubwo ni namahirwe bibaye kuri jurune ya mbere kuko ubu ni kuri jurune ya mbere bivuze ngo rero gufata ro priserie adversaire undukurikiyeho bari bikomeye cyane ikindi nanone iyo ugize isheke nkingiye ufite classico misi iri imbere aho ngaho ni bundeba romantare yanyu murategura mute none icyo ngicyo kuko ntago mu muri ku prepare neza iyo match so wavuga ko itensere iyo inota rimwe yayo yabikoze yabikoze ku kipe yako ifite imyitozo ibiri yo nyine match irangiye bana celebrate bo wabonaga ko baselebura mu minota ya nyuma hagaragaye icyo kintu cyo kuri gi minota kandi ku kipe itensere kuko yarwanaga no kugira ngo ibone iryo nota ku kipe ya Peri ni kipe nkuru ariko no ku rundi ruhande ibibazo baciye muri iki cyumweru abakinyi chantage banga gukina bavuga ko batazakina ikibazo cy'amikoro kumva ko utaya manota ku ikipe ya utwaye inota rimwe ku ikipe ya Peri ndi explore Aperi ni ekipe iri muri condition barumwe mu bakinyi wambwiye ati burye za 5 star wa muganirekera no muri 5 star ni 5 star nta kibazo wakumva icyo cyose ku bakinyi ikipe ya Peri iyo chantage ya Tencent na ifite igisobanuro nabeze neza ko no mukino wenda abantu bazagaruka hano jarika ariko njye tazaba mpari ku munsi wejo reka ibyanjye mbivuge mu segonda 30 sibyo ekipe ya Aperi kuva umwaka ushize abakunzi bayo barayibona mu isura itegerejwe yaho nikima taifa nta imbere ahangaha isanzwe itsinda ifite hafi cyangwa hejuru ya 80% by'ibikombe bikinirwa mu myaka 30 ishize yiyongereye ingufu yasubiye aho yahoze mu myaka za 2011-12 abantu barumva ko si ugutsinda gusa ni ugutsinda avec manière wa mugani wa Keynes sibyo izo ni expectations z'abafana uwo ni wo mupira mu bitekerezo abakunzi ba Aperi barimo bakiniramo ahanga icyo ni kimwe icya kabiri mu kibuga ibiza kuba ni ibindi sibyo urugero ariko no kwibeshya nuko ntazi didiye niba tujyana ahangaha yari butwereke titre zirimo kuva i Rubavu bakire na Etincelles muri iyi myaka donc ça signifie hari icyo umuntu atekereza akaba nikiri mu kibuga on the other hand iyi ne equipe yari resulta itari yo bifuza ya gatatu zikurikiranye nyuma ya match ebyiri za Pyramid uribuka uko banganyije na Pyramid aha sibyo uribuka uko banganyije na uko batsinzwe na Pyramid bagiye i Rubavu ari uburyo bwo kuza kugerageza gutangira neza sibyo izi ni titre zazaga mu myaka ibiri ishize ahangaha ariko on the other hand Aperi hari ibintu management yabo ubuyobozi bwabo nabandi bose bireba bagomba kuza kwitondera icyambere Rayon Sports yitwa gikundiro Aperi bakita gitinyiro buri izo zibari indangagaciro z'abafana nuko babyumva ntago bapfa kusohora amazina gusa bo bifata nk'ibihita ariko buriya bafite icyo bisobanuye ari amazina menshi nayo ubona turatubyinira twa ma equipe menshi tuva mu bafana babo niko babiyumva hangaha Aperi bitondere management yabo comportement y'umuryango wabo hanze y'ikibuga niba ari Aperi twatangiye kubona kuri social media uko tuyibona ibiyivugwa hangaha muri management yabo ibigira ibiki biriya bintu sa denaturel valeur kandi iyo birebye neza usanga ari affaire interne iwabo bashobora gukura hangaha icyo ni kimwe iyo kije nk'ibyo hanze ku mbuga nkoranyabaga bimeze kuriya expectation z'umufana zikomeretse muri izi match eshatu kabone na mbere ya match n'eshatu nubundi zo barimo bakina muri iyi minsi hahora harimo agahaze komo kwa ekipe ntirahuza n'ibyifuzo byabo ibyo byose bigenda bikireye ikintu aho ngaho environnement iri none conducive mu mikinire yabo
ni kubwizo mpamvu rero il faut résoudre le tout possible après gasubira mu ndangagaciro za ndo ngiye in seconde nago nemera ntago nemera rezilita nkaho bagira no gukanda kuri buto zikaita ziza yego yego rezilita nago nyaza ibyo ntago bishobokere mufana mufana 2024 abantu benshi basobanukiye umupira abenshi benshi bamenye umupira tukoma aperi ntabwo umunyamisiri yumva ko yayibanze igitego ra retour hari cyahindutse rege cyo se n'ikibazo she nubwo ngo witekereza ko ngiye uko natanze amafaranga automatiquement ndahita monarize icyo kirumvikana she ariko indi chose est sure hari ibintu ugomba kujera nka manager abafana kuza kubyumva gutyo Jotasire na Real Madrid nuko babyumva ariko ntaho bihura na Real Madrid mu kibuga icyo ni cyambere ariko ibyo byiyongereye kuri resultat nkesha tuzimeze kuriya bikaniyongera ngicyo ne sister ahangaha ibyo turimo tubona bisirikira kuri APR mu mbuga nkoranyambaga si bisanzwe nibyo nabwo rero wende cyo n'icyo nabara cyane atanse rero kuri no kipe nkingi bari Bet Noir kuri wowe kipe ya iyo tere mukoresheje nibiri Bet Noir kuri wowe ishobora kuba yakugora bari babitangaje na mbere turi mu bibaza ariko APR niziyumve kwizaza gutoragura mu mvugo yo ku mbuga nkoranyambaga bavugaga ejo nabonaga abayobozi bayo bagana cyane na guverineri uramubona hariya Rambert baganira nawe bamubwira ibibazo kugira ngo nere n'uburyo babikemura sinzi niba ari geste yari yakoze tufite na meya wende je abantu bazamwumva meya wa karere ka byose ku ikipe ya ITC ku ikipe ya APR rero itakazaye manota abiri nakundi ubwo n'ugukurikizaho umukino tutaramye nibuza aba bakinyi bagiye muri ekipe nationale imikino ya playoff muri basketball resultat sidike za mbere APR sanga aho yitwaye neza y'abagore nareke ubwo n'ukuzareba twiteze ko finale bazaba